ngavuga kuko ndavuga ncuguza uburyo umwete bo nahawe message eshanu cyangwa ubutumwa butanu imana yarampaye subwa mbere imana intuma ku bantu ariko yampaye ubutumwa butanu kandi mu minsi itandukanye itanu ubwa mbere nagiye muyerekwa ngiye muyerekwa mbona imana inyeretse abantu benshi bari imbere yanjye mbona nuzuye imbaraga z'umuka wera numva amarira ari mu maso mbwira abantu ngo abanyabyaha mureke ibyaha abanyabyaha mureke ibyaha abanyabyaha mureke ibyaha kuko Yesu agiye kugaruka abanyabyaha mureke ibyaha kuko Yesu agiye kugaruka nuko nabonaga Imana iri kunyereka noneho icyanyeretse ko ari by'Imana ndi kubwira abantu bari imbere yanjye ngiye kureba adroite cyangwa mu buryo mbona abantu babiri hari umukecuru umwe n'umusaza umwe duturanye iri akanombe bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka nubwo ntavuga ibyaha bakora n'abakozi ba Satani mubyumve neza ko ari abakozi ba Satani mbona bahagaze gutya mu buryo nderekera gutya ndababwira ngo abanyabyaha mureke ibyaha abanyabyaha mureke ibyaha kuko Yesu agiye kugaruka abanyabyaha mureke ibyaha kuko Yesu agiye kugaruka iyo n'ubutumwa bwa mbere cyangwa ni message ya mbere ndavuga ya kabiri noneho twari mu cyumba cy'amasengesho twari twarayemo twari tufite groupe y'amasengesho hashize imyaka myinshi njyewe nari mu groupe y'abanyamasengesho nari nayoboraga korali ubwo rero sinzi groupe twari turimo ariko narabyumvise Imana imbwira hagati y'ijoro Imana iransanga irambwira ngo aracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ndazatinda ngo aracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ndazatinda aracyasigaye igihe kigufi cyane kandi uzaza ndazatinda mugende mukurikira murasanga bifite ubusobanuro bumwe meme sense murasanga byose bifite ubusobanuro bumwe iyo ni ubutumwa bwa kane ngiye ku butumwa bwa gatatu kandi murabyumva ko ari Yesu ugiye kugaruka ngo ubutumwa bwa kabiri murabyumva ko ari Yesu uvugwa njya ku butumwa bwa gatatu rero Imana iransanga undi munsi njya muyerekwa nanone mbona urubyiruko ruri imbere yanjye mbonye urubyiruko ruri imbere yanjye ndababwira urubyiruko ruhagaze ndababwira Yesu agiye kuzamura itorero Yesu agiye kuzamura itorero Yesu agiye kuzamura itorero Yesu agiye kuzamura itorero nabonaga mbwira urubyiruko mubyumve ntabwo ndi mu bikino biseka birakureba ariko ndi imbere y'Imana ndavuga ishukuri njya mu butumwa bwa kane noneho igihe kimwe njya muyerekwa nanone igihe cyaguma mu rugo ibintu bikomeye abantu batapfa kuhaha ibintu batasohoka amazu igihe kimwe muguma mu rugo ya gatatu Imana irongera nsanga bugiye guca Imana irambwira ngo iki ni igihe cy'umuntu kwiyeza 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 ubwo ni ubutumwa bwa kane hasigaye ubutumwa bumwe njya muyerekwa nanone Imana irantangaza cyane maze imyaka myinshi ivuga ubutumwa mu bisi mukabwira abamotari bantwaye ariko naratangaye Imana ndiyatuje ndiyacecetse mu kwezi kwa gatandatu c'était le 28 ndibuka hagati y'ijoro Imana irongera irasanga irambi indirimbo ikorali igiririmba imbwira mu magambo ngo iki nigiye cy'umuntu kwiyeza wandure nagume yandure umukiza Yesu agiye kugosora akuri intama mu masega iki nigiye cy'umuntu kwiyeza wandure nagume yandure umukiza Yesu agiye kugosora akuri intama mu masega mwakira ijambo ry'Imana mwakira ubutumwa bw'Imana ntabwo nari kubahisha kuko sina ntacyo nabaziza n'abandi njya mbabwira bagakizwa benshi baratije kuko ari message y'ukuri message y'Imana mwakira ijambo ry'Imana kandi mukomeze mwihangane kandi Imana ibahumurize